الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين. قال تعالى: ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعمل. نجيب الشمير الله سبحانه وتعالى سبيل مهرم وجشكم إيمان محمد صلى الله عليه وسلم. مدعجي جرمانا الله مزيد تغير مزيد zimabwisi usobanuye mu buryo bwakagombye kuba bwumvikana kufitiye amatwi yumva ariko abusoreza mu nteruro yumvikana cyane wamal hayata dunya ubuzima bw'isi nta kindi buri cyo illa mataul ghurur usibye ko ari ibyishimo by'akanya gato na byumvikana nyuma y'ubu buzima se hakurikira bite ubuzima bwose urimo kandi ntazagira umuntu kubeshya buri ubuzima buba bwiza bitewe na nyirabwo hari abadafite na duki kandi babayeho neza hari abafite ibya mirenge ku ntenyo barira yo kwarika barara barira bakarara barira imitima yabo nta byishimo bino iki nicyo cyatumye rasul sallallahu alayhi wasallam atubwira ati wa khayru ghina ghina nafsi gukira neza gukungahara kwiza ni ukuba mu mutima wawe ukize unyuzwe n'igeno Allah subhanahu wa ta'ala yabuhaye ibyavuzwe mu mvugo nyinshi ari naho rasul sallallahu alayhi wasallam atubwira ati warḍi bimā qasama Allah lahu uzanyurwe n'ibyo Allah yaguhaye uzanyurwe n'urwego Allah subhanahu wa ta'ala yagushyize uzanyurwe n'intera urimo nujya kujya kwihanika hejuru iriya wigana ubuzima bw'abandi warḍi bimā qasama Allah lahu uzanyurwe n'ibyo Allah subhanahu wa ta'ala yakugeneye takun aghna an-nas ni wowe uzagura ubukire kurenza abandi bakiri gusa Allah subhanahu wa ta'ala anatubwira ati wala yukhira Allah nafsan idha jaa ajal ubu buzima rero bubamo gutyo kugeza ubwo buri wese igihe cye kimugereye umusaza bamwatubwiraga mu kanya igihe cye cyarageze birashoboka ko ibyo bivuga wenda nanjye cyagereye mu kanya birashoboka ko nawe ari ejo cyangwa ejo bundi ntabwo ari bibirega ntibakavuga urupfu ngo ugire ubwoba utitire wumve ko byacitse kuko n'ubundi wabitinya utabitinya ni umuryango twese tugomba kwinjira ahubwo icyo usabwa ni ukumenya ngo nyagasayi nampamagara nzatwara iki nicyo cyonyine niho hari ikibazo kandi ibyo gutwara birahari nta kibazo rero cyakagombye kuba gihangayikisha Allah subhanahu wa ta'ala ati wa la yu'akhiru Allahu nafsan idha jaa ajaluha iyo igihe cy'umuntu kigeze roho ntabwo tuyikerezaho na umunsi umwe usigaye nywe nange nawe tugende Allah wara n'icyo umwe Allah n'uwezi n'ukwezi Allah n'uwezi n'umwaka Allah n'uwezi amma ni maut none se ko Allah amaze kutubwira ubuzima nyuma yo gupfa bizagenda nta mwemera mana n'umwe utazi yuko utegereje kuzuka tugahagarika imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala kuko nabyo nari maze kubivuga aho alhaq mutakathuru turangazwa no gushaka ingwize gusa byinshi cyane byo ku isi hatazutse umuntu bakabira kugeza ubwo dusuye amarimbi kugeza ubwo batwicije muri mwana ndani buri wese yinjiramo agishaka buri wese yinjiramo ataragira aho agomba kugera buri wese yinjiramo yumva urwego agezeho rutari rwamuhaza ariko hari umunsi nanone wa akharajat al-ard athqalaha izumva tuzongera tukazivamo tukazisohokamo buri wese aho yahambwe buri wese aho yashyinguwe hanyuma tugahagarika imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala tugatangira kubazwa Allah subhanahu wa ta'ala yatubwira ati yawma tara almu'minina wal mu'minat uwo munsi ubarindiriye uri imbere w'umunsi w'iberuka ni umunsi muzabona bemera n'abemera mana kazi yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim ni umunsi muzabona urumuri rwihuta cyane rukataza imbere yabo ndetse n'iburyo bwabo بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الانهار ari Allah subhanahu wa ta'ala ara abamalayika bazaba barimo bababwira bati inkuru nziza tubafitiye uyu munsi ni janna zitembamo imigezi munsi yazo khalidina fiha nimuzigeramo nimumara kuzihabwa mumaze kwinjiramo muzatekana ntabwo muzazisohokamo na rimwe dhalika alfawzul azim kandi iyo iyo tsinzi yahamara tavana mu isilamu ntabwo itsinzi ari ukugira amagorofa kuri izi bangahe tuzibayezeza
ntsinzi ari ukugira imodoka ari kuburana na kafe ya kigeri hari igihe nyiracyo ari nawe kimwica atarana kimana ntabwo intsinzi ari ukwiga amashuri ukaba ufite diplome zipanze zikagira hano kuri purafo ذلك الفوز العظيم الله لكم جدين سينز إحامباي نوم قزاوة نبامل نبامل مانا كازي يسرع نورهم بين أيديهم وإيديهم وبقول يوم القيامة بزارة تكون رموي إمبريا و إنيمايا و إبور يوغا و مصوغا و يجرو يا و حاسيا و أرو رموي قزا يوم يقول المنافقون والمنافقات أبيجي زبان نافي كرير ونبيجي زبان حقاني مريد كيبغي أبوغني قبزا وفوغا للذين آمن بقير ربين مرباتي انظرونا نقتبس من نوركم وسنا ناتكن نادوهاي نادوهاي كرمو مري ناتكن تكامو نام تقابا يهانا كل يسيد كيسو يلي بيبا زوتو بيسان وشاكا مفرانغا ترى بيسانجي وشاكا مفرشا ترى بيسانجي وشاكا مبيا ترى بيسانجي وشاكا مبيرو ترى بيسانجي يبينو بيوسا ترى بيسانجي harabavunye se bashaka akhera hari nabakomeje kugendera muri dunia gusa none igihe kirageze abatahiye isi batangiye kwinginga bemera bati mwaduhaye kururuguru muri rwanyu Allah subhanahu wa ta'ala tubwira ati qila rji'u wara'akum faltansu nura bazababwira ngo nimusubire inyuma mugende hanyuma mugiye gushaka urwo rumuri mu rushakira hani فضرب بينهم بسورة الله باب باطن فيه رحمة يبقى حزوبة قابل كنت حقتي وقبم جيرو نبان وقبم مريرو هايما باب باطن فيه رحمة يقول كنت وزابر في تمريان وإمري تيتش وتامير جنبه وزا الله سبحانه وتعالى وظاهره من قبل العذاب هايما أباهي سينما يوكتا نبرو batangire bahure n'ibihano bikomeye batangire bahure n'ibihano bibabaza kubera iki babwiye ubuzima bw'isi barangije bari ngo bakunda abari ngo bahitamo abari ngo baha umwanya kandi Allah subhanahu wa ta'ala yaramaze kubaha umuhuro bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya ababwira ati mwebwe murangajwe gusa n'ubuzima bw'isi wal akhira ariko bw'imperuka khayrun ni bwo bwiza wa abqa ni nabwo muzahora kuko ntabwo muzana بفنا الإسلام الله سبحانه وتعالى كم يزاتوا بلاتين أدونهم وعلم منكم معكم ركو ترموبتك أبريم يجر بريم براه ورني مويزة الله سبحانه وتعالى بريم براه أبغى مفهوم مرك يا الله كبير يجوا بعكوزي أبغى من جهنم ما يجر ما يشرب بريم ديني بهانو بيرا بريم بيجي نبغوا بزاد بحمد الله ربا بزبطي علم نكم معكم عليكم منين هذا تبالي تقولكم ntitwasaranaga ku munsi y'itwara ntitwakoranaga business hana ntitwabaga turi kumwe mu buzima buru ntitwari turi kumwe ubundi mwe mugeze mu ijuru gute twebwe tukaba dusiga aho hatekereze neza ugira amahitamo kuko amahitamo ari mu biganza byo qalu bal baza basubiza bati rwose twari turi kumwe twajyanaga mu madarasa tukajyana muri dawa tukajyana mu bikorwa bitandukanye tukajyana ubuzima bwacu namwe bwari hamwe twabaga turi kumwe ariko byagenza gute walakin nakumfatantu anafisa ariko mwebwe mwigize bigerageza kuri mwe nimwe mwigerageje mwibereye za mutihani ubwanyu watarabasum murangije mutega iminsi mwumva ko igihe kigihari yashaka yarari mu kuvuga mu kanda mwumva ko igihe kigihari a genda cyari mutoya ndacyafite imyaka ndacyafite igihe cyo nimbona urupfuruje natangiye kurwara natangiye gusaza natangiye nzareba icyo ngo iminsi yaragushutse ikomeza kuvugira ko yitwa ku wa mbere no ku wa kabiri no ku wa gatatu bikagira ku cyumweru ikongera ikagaruka ukagira ngo uwa mbere ugarutse ni wa wundi kandi wa wundi waragiye ntabwo uzagaruka iminsi yarabashutse niyo mwateze gusa nagira batega watatum murangize mugira ashaka ku byo bababwiraga kuko iyo umuntu ubundi atagize ugushidikanya ku magambo y'Imana y'intumwa yayo Muhammad sallallahu alayhi wasallam afata umwanzuro utagayitse وغررتكم الأماني هانيما إجيزي ريشي لما شوكا ومفاكوزا بحكومي لما شوري ويزي ومفاكوزا بحكومي لما كوموكا مموريا نوزمي ومفاكو نحاكي بزوفيتي كومي لكو واني وابو تيغا نيريجي ومفاكو وغررتكم الأماني إجيزي ريشي لما شوكا إجيزي ريشي لما شوكا
muragenda mwiberaho mwumva ko mashallah igihe mikigera nkabona bitangiye nzaba nicuza tawubanza abanyikora tawanza abanyikora Qur'ani nzaba nyisoma ibada nzaba nzijyamo ndacyafite iminsi waratukum al-amani cyane icyizere cyabashutse hataja amrullah kugeza ubwo itegeko rya Allah subhanahu wa ta'ala rimaze kugeza ubwo urupfu ruje rubatunguye rurabatwara muragenda hanyuma warahurakum billahi al-gharuf ibyo byose biza mu ntero imwe ivuga ngo umwanzi shayitani yarabashutse abereka nyine ko nta kibazo abaha icyizere cy'ubuzima bw'ejo hazaza kandi bahoze batubwira yuko nta buzi igihe hashigaje kubera ko nta n'umuzi igihe roho ye izaguviramo nta n'uzi ubutaka azagwaho ubugariko nabona umuyisilamu abone umusaza kutuba hagarutse kuri uwo musaza wababaje witabye Imana numvise ko yahoze ari na Bilali hano imyaka igera hafi umwicumi yose aza kugira ikibazo cy'uburwayi bw'igituntu birangira Allah amuhamagaye kuko igihe cye cyari cyageze inna lillahi wa inna ilayhi rajiun umusaza twe tuzi ko afite imico myiza afite agerageza na cyane ko imyaka yari arimo yabimwemereraga twe ntabwo tuzi ko tuzayigezaho akaba asize abana bageze muri 11 n'umukecuru nahange nawe muvandimwe mu isilamu kugira ngo nibura dufate mu mugongo umuryango wose ari ukubasura birakenewe ari no kubahoza marira kubihanganisha kugira ngo nibura kariyo bahagarariza urugo mu minsi runaka nibura bakiri muri iyi minsi y'akababaro baba bafite akantu kabafasha gusunika ubuzima kandi ibyo tubivana mu muco mwiza w'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam niyo mpamvu nagira ngo masabe nyuma ya hutuba n'ufite gahunda zo kwigendera agenda ariko amaze kugira icyo asiga kugira ngo tujye gukora taziya uwo muryango kandi dusaba Allah subhanahu wa ta'ala yuko uyu musaza aho aryamye Allah yahagira bumwe mu busitani bw'ubwanjye natwe rejo tuzagenda nibyo nahoze mvuga n'abandi bazaza kandi nta gitangaza kirimo ahubwo wowe fatira uyu munsi gusa kuko ejo ntabwo uzi kuzaba ugihari niba leta ubu ikore niba ari ibikorwa byiza ubikore niba ari uko kwitanga ubikore kuko byose iyo ubikora uburemereza umunzani wawe nta wundi urimo gukorera man amila saliha fa li nafsihi ukoze ibikorwa byiza ni wowe urimo kwikorera wa man safa alayhi kandi nukoze ibigenda n'amahitamo ye uwo Allah yamuhaye uburenganzira ntagahatemo reka nsoreze kuri aya Allah subhanahu wa ta'ala tubwira turi yunfiqu rusaati min saatihi uwo Allah yahaye ubushobozi natanga ibigendanye n'ubushobozi yamuhaye wa man qudira alayhi uwo Allah yageneye ya qudira alayhi rizqa wa Allah yapimiye cyangwa akamuha bikeya nta mukungahaze falyunfiq mimma ataahu Allah mimma ataahu Allah natangi nawe bigendanye n'uko afite muri bya bindi Allah amuhaye byose twese ibyo dufite ni Allah waduha itegeko rireba abafite n'abadafite abakize n'abakennye Allah aravuze ni yunfiq rusaati min saati ufite ubushobozi natanga bigendanye n'ubushobozi ntukagiye unusuru ngo utange duke Allah yaraguhaye kuko ejo yakwima ejo bya bindi yaguhaye yabyisubiza niho twahereye muri sifati za Allah subhanahu wa ta'ala لله ملك السماوات ومن قدر عليه وفيت بكري كوكو اريتكو الله سبحانه وتعالى يمها فلينفق مما اتى نو ناتاغي مري بيا بيندي بيجيندانيو نوبوشوبوزي بي ايمانتي لا يكلف الله نفسا الا ما اتاها هاكو الله سبحانه وتعالى يجزي اغورا abagaragu bi agura abantu abasaba gutanga ibirenze uretse ko buri wese yamusabye gutanga bigendanye n'ubushobozi afite imanti sayajalullah ba'da usri yusra kandi ntimutinye ubukene ntimutinye ko ibyo watanze hari icyuho uyu muti aya nagomba kuyakoresha iki none ndayatanze oya Allah arakubwira ngo sayajalullah ba'da usri yusra nyuma y'ibyo mubona ko ari ubukene kubera ko mwatanze Allah azabihindura ubukire azabahingurane kuri bya bindi mwatanze fataqullah ini aya yanyu Allah ratubwira ati ngaho ni mugandu ukiri Allah
mastata'atum bigendanye n'ubuhunyo bushobora rwese nagambikire Allah bigendanye n'ubushobora kandi wisa hano baduha kutuba muri munsi baduha mubayiza muri munsi baratwigisha muri munsi ariko ibirisi uri hano hanze twanabiye kumufata nk'umwanzi kandi ari cyo Allah dusaba kandi kwinjira muri ijana nta kintu bigusaba kugira ubuzima bwiza hano ku isi nta kintu bigusaba Allah arakubwira inna shaytana la ma'adu shaytani kuri mwebwe n'umwanzi ukomeye fataho z'ubaduwa namwe mujye mumufata nk'umwanzi mwumve ko ibyo murimo kwirukankamo murukanka muri zina murukanka muri riba murukanka muri shiriki murukanka mu bibi byose uwo shaytani cyashaka no kugira ngo azabone abo ajyana nabo mu ngoro wa jahannam kuko yavuye muri aljana bivuze ati ثم رأت ينوم بين أيديهم ومن خلفهم وعلى أيمانهم وعلى شمائلهم فلا تجد أكثرهم شاكرين. رسول الله سبحانه وتعالى يقول لك تريد الشيطان وفمي الله سبحانه وتعالى واسمعوا نمرا بوتين يا الله سبحانه وتعالى مجان بجلالي يلا ينكم بشوي مجلالي يزكم نبغاها مويزا ميومفي نبغاها آية ميومفي نبغاها حديث مزومفي نبغاها هنجروزا بغايوم بريان مزومفي. وقولوا بسبب الله سبحانه وتعالى واسمعوا مومفي mureke kuvundira imiti mu matwi mureke kwigira ibipfa amatwi kandi Allah yarabahaye amatwi yumva imana iti wa atiyo nimumara kumva mu numve iyo Allah avuze mutuma akavuga nta kindi ni sama wa ba ntabwo ari negotiation ni utangire nabuza n'amarangamutima yawe uzane komanteri no kubyumva imana iti wa arfiku khayra li anfusikum iyo mubirangiza muzashyira ikitwa kwitanga mutangira roho zanyu imana ti khayra ibyo nibyo byiza de anfusuko kuri mwe wa mayyuka shura nafsihi uzarindwa kugira ubugugu uzarindwa kugira umutima w'ubugugu fa ulaika humul muflihun wazamenye ko yatsinze gutsinda gukomeye thumma nusallu wa nusallu ala alhabib kama qala ta'ala mukhbirana wa amira inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وقوله مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم من صلى عليه صلاة صلى الله بها أجر اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وارض اللهم عن صحابة نبيك الكريم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى السائر صحابة نبيك أجمعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة اللهم يا مقلب القلوب ثبت القلوب على دينك اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك الرؤوف الرحيم يا إلهي الأولين والآخرين غفرانك ربنا وإليك المصير اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء